musamu vomeze kuti akwe sutaraza nikoni mwikanisa ibitangaza mwabashumba mwe imirimo yakorese ibitangaza yamara kwitano hasi gutya urana kabari abantu baba dukorera protocol kona babwiriza ubutumwa narangiza kubwiriza ubutumwa boni mara nyisoka nyaje kanaka kagakoga hano mu miyenzi ngo dusambane nawe Mwani mara ubutumwa navuze muri musasa ishano biragatsindwa wamana uzokindi biragatsindwa n'Imana ihoraho biragatsindwa kurangiza ubutumwa hano muri musasa kabasezera ngo natashe namara gutya nakabiri mwazenguruka hano mu muhana mugakubitana nanje waraye kwande ngo bakumufaka zuharayo mwana we Ibrahimwe umuntu mugakunda zaje kumukoma mu nzu y'abandi umuntu mugazamuza katarakara bamugucu kaza ko manga mwanyama neza umwana musumuse mwatetse ishayi ayi wawe ntagihaba ngabyo heba n'icyayi cyo mwabati kandi heba n'icyayi umugore we yatetse heko abasi mubana dakika ni chache sana zikashi minuti 10 Bwana sivyo sinabishobora wamupfakazi mfite umutwaro wo kumukorera nzokorera hano hagati muri mwe ariko umutwaro ugira ngo gufasha abapfakazi ukazurarayo uwo si umutwaro uri mu gushaka abana bashaka amasogisi bakayabo ngo ari mwabanyi nawe runaka wayasize mu ryana ukuza kabasukore kwese kashati yanje wabonye umukora titwara yibuze yagira ngo tukazonga kana karakomaze nyina wantu ushati yese wantu zimwana yageze mu gari mwana we ari mukambibi ko bafite imigere gucyari bagibari Bani bafipu kabaza bakangwa n'ubusa. Imbere z'ushuka bakamwera n'abantu 40 baciye. Ndebe yakubita mu idara kuko baramuhamagara. Kamage ndatambaye ibirato. Bagashaka ikirato abantu bakuma. Sakaza babwira ngo mureke baracibse. Bacibze he. Kandi uza wagisi. Kirabitse mu rutaro. Kandi ko namara nagatatu ngware mu yabatera nawe Hallelujah nizo bituko arababwira ngo impamvu y'izo zose zineza kuko takindi munyangira muzo nzizo Shehu mwana wati mwani mama data mwanati mutawishu kubwanyu naje gukora imirimo y'agahato kubera mwe ngo ariko impamvu mbabwira ukuri ngo niyo mpamvu munyangira Mungu ndakubera ko mbabwira ukuri natwe nizo bihe turimo abatubwira ukuri n'abavuga butumwa ba fake ngo mushaka ba vision hii visitari y'ukuri nize visitabwira umuntu wahindukire akurikire Yesu Kristo tumutegereza mu nzigisha mu cyongereza